Yesu ashimwe bene data tugeze muri wa mwanya dukunda umwanya wo kumva ijambo ry'Imana ni umwanya mwiza twishimira kubera ko tuba tugiye kumva icyo Imana ivugana natwe n'iby'igiciro kuvugishwa n'Imana kubera ko Imana iradukunda niyo mpamvu iba yaduhamagaye ngo tuze mu nzu yayo kubera ko ibidufitiye message Imana ibishaka kugira iki tugezaho ubwo rero tubishimiye Imana ni byiza turi muri iyi si twumva amakuru menshi nta nicyo bitwaye kubyumva kandi bivugwa ni byinshi ariko biba byiza nanone iyo twumvise amakuru ava mu ijuru amakuru ava ku Mana nayo burya abakenewe cyane ko ari amakuru y'ukuri amakuru yizewe amakuru atari ibihuha kandi amakuru y'ukuri atarimo kubeshya atarimo gukabya atarimo guhimba aho ari amakuru y'ukuri ubwo rero nejejwe n'Imana mu mutima guhagarara imbere yanyu mbabwira amakuru yo mu ijuru shimye Imana ko yanyemereye kuyivugira kuri uyu munsi mbere yo gusoma rero ijambo ry'Imana turi buganireho mu minota itari myinshi reka tubanze dusenga Imana kugira ngo Imana ibane natwe Mwami Imana turagushimye cyane turagushima kuko udukunda urukundo rwinshi turagushima Imana ko uba wadushoboye tukaza mu nzu yawe kandi tuhazanywe n'ibyiza tuje ku muteguro wawe tuje ku muhamagaro wawe Imana kubera ko ufite icyo waduhamagariye turagushimira rero ibyatambutse byose mwami tukwiye ku mwanya mwiza tugezemo kumva ijambo ryawe kugira ngo Mana abe yovuga ijambo ryawe abe ariwe utubwira icyo waduhamagariye Mana uduhe gutega amatwi ijambo ryawe imitima yacu ikingukire kukumva Mana amatwi yacu yafungure yumve icyo udushakaho Mana duce bugufi tugutega amatwi nanjye rero batoranije kuri uyu munsi kuvuga ijambo ryawe nciye bugufi imbere yawe Mana kugira ngo ntabari njye ahubwo icyubahiro cyose kibi cyawe abari wowe uvuga mwuka wera asobanura ubwoko bwawe abari kutwumva mwami banezezwe n'ijambo ryawe kandi rigiraho ribakura naho ribashyitsa ijambo ryawe ni ibyo kurya by'ubugingo reka ridutunge Mana ritwongeremo imbaraga ritwongeremo inkomezi kubera ko turi mu rugendo kandi dukeneyemo imbaraga rero tuzihabwa n'ijambo ryawe reka iry'uyu munsi rero rigira aho ridukura naho ridushyitsa kandi icyubahiro cyose turakiguhaye Imana byose tubisabye mu izina rya Yesu amen amina ijambo Imana nshyize ku mutima kuri uyu munsi ntabwo ari rirerire cyane ariko ririmo ubutunzi bwinshi ni ijambo rikomeye turasoma muri Maraki ibice bitatu turahera ku murongo wa 16 tugeze ku murongo wa 18 reka tuhasome mu izina rya Yesu umutwe w'amagambo haranditse ngo abantu b'Imana biringirwa maze aho bahaga Uwiteka baraganiraga Uwiteka agatega amatwi akumva nuko igitabo kikandikirwa imbere ye cy'urwibutso rw'abubahaga Uwiteka bakita ku izina rye Uwiteka nyiringabo aravuga ati bazaba banjye umunsi nzakoreraho bazaba amatungo yanjye bwite nzababarira nk'uko umuntu ababarira umwana we umukorera ubwo nibwo muzagaruka mukamenya gutandukanya abakiranutsi n'abanyabyaha abakorera Imana n'abatayikorera Imana ishimwe ni ijambo rikomeye abantu b'Imana biringirwa ni ukuvuga ngo isi ituwe n'abantu benshi ku migabane yose y'isi mu moko yose mu ndimi zose abantu baratandukanye ni ukuvuga ngo hariho abantu bubaha Imana hakabaho n'abatayubaha nuko byahoze kuva na kera Imana yaremye umuntu mu ishusho yayo imirimo mwishimiye nyuma umuntu aratandukira akora ibyangwa n'Uwiteka Imana irababara
haraho imana yageze yicuza icyatumye ire mu muntu abantu ngo baba babi cyane barashayisha bakora ibyangwa n'Uwiteka imana irababara imana irababara abantu barigomeka muribuka ku munara w'imabere bubaka umunara muremwe ngo nabo bagende bigerere ku mana mbese ngo bamere nkayo cyo gihe imana inyuranye indimi z'abantu ubundi imbere abantu bavuga ururimi rumwe ariko batangiye kwishyira hejuru no kumva ko babaye imana nabo bagiye kugera kuri yo ibanyuranye indimi bavuga ntibumvikane ibyo bashaka kugeraho biranga kubera ko yanyuranyije indimi nubwo ngo imana itaza kunyuranya indimi bari kugera ku bintu bikomeye cyane kujya kuvuga ururimi rumwe nabyo haraho bifasha kuko murumvikana nyine mukagera ku bintu imana yanyuranyije indimi bishaka kubera ko imigambi y'abantu yari mibi baranga barakomeza bakora ibyaha barakomeza barashayisha bigera ku bwa Nowa imana iricuza imana yicuza icyatumire umuntu ibwira Nowa iti umuntu ambereye mubi umuntu aranze umuntu yanze kumva umuntu yanze kunyumvira yanze amategeko ku bwa Nowa imana irarakara ibwira Nowa tumva rero aho bigeze bazi nkuge kuko ikitwa umuntu ndikumva kimaze kumbabaza cyane nicuje icyatumye ndire mu muntu kuko ari gukora ibibi ari gukora ibyangwa n'amaso yanjye Nowa bazi nkuge bamureba bamuseka bamwita umusazi umupfapfa arakora iby'ubupfu rwose kuko ibintu ari kuvuga ngo imvura izagwa ibintu ari kuvuga ngo umwuzuru uzaba n'umusazi bamugira urw'amenyo Nowa bazi nkuge igihe kirekire cyane bakajya bamunyuraho bagaseka bati nimurebe wa musazi ese igihe yahereye yavuga ngo imvura izagwa igihe yahereye yavuga ngo ari kubaza uyamwe mubona atari umusazi cyakora ngo akivuga bwa mbere hari abamufashije bakeye bavuga ati wasanga ibyo umugabo avuga ari byo ati bageze aho babivamo se murabona atatubeshya babishimukamo baramureka Nowa akomeza kubaza wenyine yumvira imana atinye yavuze arakomeza arabaza abandi barabika nako bimeze muri igihe cya none abantu batangiye kubivamo reka babivuyemo bararambitse barimo barakora ibyo bishakira barabona abantu basenga bakabita abasazi babona abantu bavuga ubutumwa bakabita abasazi no kubwa Nowa niko byari bimeze Nowa bazi nkuge ariko kuko nta jambo imana yavuze ngo rihere igihe cyarageze umwuzuru uraba Nowa yinjira mu nkuge n'umuryango we inyamaswa zirinjira abantu banga kwinjira ngo Nowa arabeshya baranga pe ariko imvura itangiye kugwa itangiye kuba nyinshi batangira kwicuza bitagishoboka batangira gushaka kwinjira mu nkuge bitari bukunde imana yari yakinze nuko ni imana ikinga ntihagire ukingura kandi iyo yakinguye nta ukinga imana idufashe cyane imana ubwayo aba ari ikinga inkuge bashaka kwinjira bitagishoboka bene data hari abantu bazashaka gusenga bitagishoboka hari abantu bazashaka kuyoboka imana bitagikunze hari abantu bazakenera ijambo ry'imana batakiribonye imana idusobanurire inkuge irakingwa ireremba hejuru y'umwuzure igifite ubugingo cyose kirarimbuka imana ni seriye bene data imana ni seriye nyuma ya Nowa abantu barongera babaho barororoka baturutse ku muryango wa Nowa amaze kugwira barongera bakora ibyangwa n'Uwiteka umuntu niko yanze barongera barashayisha bajya mu bigirwamana ntibibuka bajya mu bigirwamana imana yavuga se nzahora nduhanya n'abantu imana yigira inama yo gutoranya Aburahamu iravuga ati reka nishakire ubwoko buzanyubaha ubwoko nzayobora bukanyumvira isi ikamenya ko hariho imana nkagendana n'ubwo bwoko nkakorana nabwo nkakora ibimenyetso n'ibitangaza nkabayobora bakaba ubwoko bwanjye bakaba abana banjye tukagendana isi ikabibona ko ndiho nigaragariza mu bwoko nitoranirije itoranya Aburahamu imukura muri buriya bakarudayo iramubwira ati siga inzu ya so
ugende ujye mu gihugu nzakwereka nzakugira ubwoko bukomeye nzaguha umugisha uzaha umugisha abo uzaha umugisha bazawuhabwa abo uzavuma bazabivume nzakugira umuntu ukomeye Aburahamu aremera agenda ataza wajya ariko agenda akurikijwe ry'Imana mwene data ujye ukurikira icyo Imana yavuze ujye ukurikira ijwi ry'Imana yemera kumvira Imana asiga umuryango we asiga ibye aragenda ajya aho Imana imwohereje agendana n'Imana Aburahamu yagendanye n'Imana Aburahamu yagendanye n'Imana imuha amasezerano kandi amasezerano yamuhaye yarayasohoye kuri we habaho ubwoko bukomeye ubwoko bw'Abayisiraheli Imana igendana nabo ibyivuze bikabaho bakosa ikabahana bakora neza ikabagororera ikabateza ikabashyiramo imbaraga zo gutsinda amahanga Imana igendana nabo Imana igendana nabo aha twasomye ni mu isezerano rya kera ha Yesu yarataraza nyine ngadupfire ariko tukiraho nibyo nababwiraga nyine ko umuntu buri gihe ari umuntu Abayisiraheli nabo bageze aho basa nkaho bavuye mu nshingano basa nkaho batakiri mu mategeko neza nkuko Imana yabahaga n'ibyo byose Imana birayibabaza iby'ibitambo batangiye kubivangavanga inzu y'Imana bayihinduye isoko babihindiyemo ubucuruzi batacyubaha Imana uko bikwiriye amategeko y'Imana batangiye kuyaribata Imana irababara muceceka imyaka 400 itabavugisha byararakaye iramubwa aba nari nabatoranije nari nabagize ubwoko nirongeye nakoreye ibimenyetso n'ibitangaza imbere yabo ariko dore nawe wabaye nk'abandi nta utandukanye mu Isiraheli n'umunyamahanga bose babaye bimwe bamwe bose bari gukora bimwe Imana nanone birayibabaza hashira imyaka 400 itavugisha ubwoko bwayo yabafashe nabo nk'abanyamahanga kuko barivanze mwene data usuzuye muri iyi minsi ureba kutivanze ureba kutari kugenda nk'abandi bose ureba kutari gukora nk'abandi bose Imana ngo birayibabaza ariko muri iyo myaka 400 Imana ni nyembabazi naba mu ijuru yateranye hari icyakorewe umwana w'umuntu Imana yavuga se hakurwa iki umuntu arananiye umuntu ajya ananira na bene data umuntu ni ikibazo ku Mana ariko Imana ni urukundo Imana ishimwe ntabwo yateranye umuntu ntabwo yamuretse Imana ni urukundo kuko Imana yakunze abari mu isi byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho muri iyo nama mu ijuru inama yateranye hari kwigwa icyakorerwa umuntu umuntu akorerwa iki umuntu uko yanga akananirana umuntu uko ntabwo tutagize umuntu tumukorera iki Imana ishimwe hafatwa icyemezo Imana itanga umwana wayo w'ikinege araza apfira ku musaraba kugira ngo umwizera wese abone ubugingo buhoraho turashima Imana ko yaduhaye Yesu akadupfira kugira ngo abamwiringira abamwizera bazaragwa ubugingo bw'iteka bazabe mu ijuru ubuziraherezo kubwo kwizera Yesu nicyo gisubizo cyonyine cyabonetse naho byanavuye nuko Yesu yabonetse nuko Imana yari yamaze kureba abantu bose isanga byarivanze nta mu Isiraheli nta munyamahanga byose byaricanze bamwe bubahaga Imana ntibakiyubaha abaziriraga iby'ibitambo mu ihema ry'ibonaniro barabivanze Imana igufashe bene data aho hantu hatekereze wewe amaze kwakira Yesu uhatekereze wewe niba ukiri mu murongo niba utarimo kubivangavanga abantu b'Imana biringirwa aha niho twasomye n'abantu bameze bati ngo maze abubahaga Uwiteka baraganiraga Uwiteka agatega amatwi akumva nuko igitabo kikandikirwa imbere ye cy'urwibutso rw'abubahaga Uwiteka bakita ku izina rye igitabo cy'urwibutso ni ukuvuga ngo ibiganiro by'abantu b'Imana
byabaga binejeje Imana Imana ikandika mu gitabo cy'urwibutso ariko icyo gihe Imana igera aho iceceka nuko ngo ibiganiro byabitwaga abantu b'Imana ntabwo byari bikinejeje Imana oya ntabwo ibyo biganiro byaga bikinejeje Imana ahangaha bishatse kuvuga iki bene data bishatse kuvuga ngo se ibyo tuvuga ibyo tuganira ibyo dukora mu byukuri Imana iyi tureba iri mu ijuru ibyandika mu gitabo cy'urwibutso Imana itugire neza Imana irebye amanama akorwa ibiganiro biganirwa uko abantu bahura bitwa abakozi b'Imana bitwa abasenga abanyamasengesho abaririmbyi abakristo muri rusange iyo bahuye ibiganiro baganira bituma Imana yandika mu gitabo cy'urwibutso Imana idufashe Imana itugirire neza Imana itugarutseho imirimo yacu ngirandikwa ariko noneho mu gitabo cy'urwibutso ari nacyo kizatuma twambikwa amakamba y'ibyo twakoze tugihumeka imirimo yacu ari nayo izaduherekeza iyo tuyisuzumye mu gihe cya none dusanga bimeze bite ahangaha ijambo ry'Imana rirashaka kuducyamura twisuzume turebe biganiro byacu bimeze bite ibikorwa byacu icyo duharanira mitima yacu tugambirira iki nibiki tugambirira Imana yishimira Imana itugire neza ariko Imana ni nziza bene data Imana ni nziza Imana ni urukundo Imana imaze kurakarira ubwoko bwayo mu byukuri byari ibibazo ariko kuko Imana ari urukundo iremera itanga umwana wayo ahanakunze aya magambo ngo Uwiteka Nyiringabo aravuga ati bazaba banjye umunsi nzakoreraho bazaba amatungo yanjye bwite nzababarira nk'uko umuntu ababarira umwana we umukorera aho ngaho kajambo kajemo nk'uko umubyeyi ababarira umwana we umukorera kukibongeyeho ngo umukorera tekereza aho ngaho nawe umwana we umukorera Imana itugire neza ni ukuvuga ngo tugomba gukora ibintu byose ariko twibuka ko dufite umubyeyi Imana ni umubyeyi dukorera ujye ukora ibintu byose usa nkaho bikorera Imana nujya gukora ikintu urebe ko Imana ikishimira nicyo bivuga mu yandi magambo ikintu cyose ugiye gukora ikintu cyose ugiye kuvuga mwaba muteranye ikintu cyose umutima wawe ugiye kugambirira kugeraho ujye ubanza utekereze mu ijuru hari Imana mu ijuru hari Imana ireba byose mu ijuru hari Imana izi byose mu ijuru hari Imana ituzi mu ijuru hari Imana izi imitima yacu mu ijuru hari Imana itagira ikihishwa ngo azababarira abamukorera abana be bamukorera Imana itugirire neza murongo wa 18 ngubwo nibwo muzagaruka mukamenya gutandukanya abakiranutsi n'abanyabyaha abakorera Imana n'abatayikorera aha ndahakunda mu by'ukuri turi abantu ubwenge bwacu hari ahantu bugarukira ni buke cyane ugerageje n'ubwenge bw'Imana ariko hari igihe ngo kizagera ukuri kugihanze bakiranutsi bagaragare n'abanyabyaha baboneke abakorera Imana bagaragare n'abatayikorera bagaragare icyo gihe kiraje Imana ishimwe hari igihe bizasobanuka hari igihe bizajya ku mugaragaro nta cyatwikiriwe kiza kitazajya ku mugaragaro Imana idufashe ni nayo mpamvu ujya kwirirwa ducanirana imanza atari ngombwa bizajya ku mugaragaro bizaboneka kwirwa ducanirana imanza kwirwa tuvuga
uyarakijijwe uya ntakijijwe uyaraguye we ntiyaguye uyarahagaze aba hari giye bizagaragara kuberako imana izi byose imana ireba byose ni nayo mpamvu ku munsi urubanza ntacyo kwireguza bizabiri nka filimi imbere yawe ibyo wakoze ntabwo uzaba ngo barambeshere oya Nabuza ngo mana ko nagukoreraga mana navuze ubutumwa mana nasomaga ijambo ryawe mana narabwirije oya hari bizagutsinda hari ibyo unyegeza bizagutsinda hari ibyo uhishahisha bizagaragara imana idufashe cyane imana idusobanurire twige gukora neza ibijya mu gitabo cy'urwibutso tubiharanire haranira gukora neza haranira kugambirira neza haranira gutekereza neza imana idufashe bumwiringirwa ngabantu b'imana biringirwa hari ukuntu abantu bayavuga ngo muri iyi minsi nta muntu wo kwiringirwa uriho nyamara yabaho abantu biringira imana birashoboka ko babaho ushaka kuba umwiringirwa ariko ntiwemerwe ariko imana irakwemera juharanira kwemerwa n'imana kuko ni nayo nyine ifite icyo gitabo cy'urwibutso ibyandikamo abantu nabo batakwemera ariko uharanire kwemerwa n'imana imana itugirire neza uwo mwiringirwa muntu wo kwiringirwa ukorera imana kuko ngo izababarira abana bayo nkuko umubyeyi abari umwana we umukorera iryo jambo gumukorera njye narihaye agaciro cyane umubyeyi nkuko abari umwana we umukorera bene data twige gukorera imana twige gukora ibikorwa byiza bijyanye n'uko ijambo ry'imana ribitubwira navuga ko ibiri mu bintu byose ntuzashakira ahandi ibintu byose biri muri bibiliya iyi bibiliya ikwigisha uko wakora neza ikwigisha uko wakora ibyiza hari imirimo myiza twaremewe biri hano muri bibiliya wijye gukora neza wijye gukora neza wijye kwitanga wijye kuvuga neza wijye kuganira neza uvuga ibyurutse imitima uhumuriza abantu ubu umuntu wiringirwa abantu bumve bakwiringira imana itugirire neza kuko ngo hari umunsi byose bizasobanuka abakiranutsi bakagaragara n'abanyabyaha bakagaragara abakorera imana bakaboneka n'abatayikorera bakaboneka igiye kubishyira hanze byose bijye kumugaragara imana idufashe bene data navuge ko ijambo ry'imana uyu munsi ritari butinde ariko uko ryaba kose riba rifite imbaraga ijambo ry'imana rihorana imbaraga ijambo ry'imana rihorana ubutware ijambo ry'imana n'inkota ya mujya abiri ijambo ry'imana iyo utifunze gufunga umutwe byanze bikunze hari icyo rikubwira hahirwa rero abaryakira bagashaka kumenya icyo ribabwiye bagashishoza bagatekereza akavuga ati nk'ahangaha imana ishatse kuvuga iki imana ishatse kuvuga ko tugomba kurangwa n'imirimo myiza ikazaduherekeza ikandikwa mu gitabo cy'urwibutso tugakora neza tukaba abana b'imana nyakuri tukagenda nk'abana b'imana tugakorera imana kuko imana iduha amasezerano meza izatubabarira nk'uko umubyeyi ababarira umwana w'umukorera nawe nukiranukira imana ukayikorera hari igihe izabigaragaza imana idufashe bene data imana ibahe umugisha natwe twige kuba biringirwa tubiharanire kuba abantu biringirwa mwiringirwa umuntu w'imana agira ibimuranga umuntu w'imana agira uko agenda byose biri hano muri bibiliya iyi bibiliya ihatse byose irimo byose bituyobora kandi bikatujyana mu kuri bene data imana ibahe umugisha wo gukurikiza ijambo ry'imana kandi umwuka wera akomeze twese adusobanurire reka dusenge imana turagushimye kubw'ijambo ryawe ryiza iri ni ijambo rikomeye
nitwigisha ko tugomba kuba biringirwa tugakora ubushake bwawe tukagendana n'ijambo ryawe mana kuko tuzi ko byose bizasobanuka igihe kiraje ngo ugaragaze abawe nyakuri igihe kiraje ngo byose bijye ku mugaragaro abagukorera byo kwibagaragare abishushanya nabo bajye hagaragara ibyo gihe ni wowe bivuze mana kandi mu gihe kidatinze tuzabibona urakoze rero mana udushoboze mana kuba biringirwa nyakuri udushoboze kuba mu murongo mwiza wo gukora imirimo myiza iyo waturemeye iyo yandika mu gitabo cy'urwibutso ni nayo izaduhesha amakamba ngaho icyubahiro gikomeze kubica ibihe bidashira byose tubisanye mu izina rya Yesu amen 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 amen.